Abo furemeze bite? Imizi n'amashami ngo mutaye. Se ko n'uburana namuganya buri munsi bimeze bite? Mbonye mu Yeremia. Eh, imitari yemera none. Ugura umuhungu. Ubusuho turi kubwaba Yesu, ahubwo we warabyibagiwe. Okay, itonde winenza winenza. Cyari cyakinzanye urakize. Kigeke. Arinje tuvuge ku mwana uyu mushiki wanje. Ariko ibyo nakubwiye wabiciye amazi. Niteguye kumukwa. Imishwi ibiri haka niyo ngomba kumukwa. Yuri haka? Ihaka nyine. Nese mushiki wanjye usanze ari inkumi nkuko izajya korora ikarera iyo mishwi. Ahubwo we waribeye. Imishwi se imwe minini mitoya nono. Ibyo utumva se nibi? Mushiki wanjye ni ujya kuba intwaro uzahere ku mandazi yari yiga materineri kugera kaminuza. Dushyireho inkweto yaciye kugera kaminuza. Dushyireho makiyaje zo ntabwo nazishyiraho. Uko twakugurisha ubwo wowe tugashaka undi muntu. Hanyuma yawo nimara kubigira gutyo nzahita nkura abahungu bose yasomanye nabo. Buri tukaheraho tugomeka ku mpano yacu tuzaguca. Ubwo twaguciye miliyoni izi. Izo ngizo ndazumva sasa. Izo ndazumva. Muri ibyo byose umbwiye nanjye ngomba kuzakuramo inshuro zose namufashe asomana. Usibye ukaba ari ibyo ngibyo nyine. Okay, genda gake genda gake genda gake. Numureka tubigabanye kadukuru ya mandazi yariye. Sibyo mfe. Zangwe tokozi nuka masaza meje nabi ndazivana mu cyumba zishire. Ariko soma igihe nakubwiriye yuko ziramuye to nshaka kuzihereza uriya muntu usigaye ahingara mu murima ntabwo ujya wumva. None se nizimu umva ndakubwiye ngo genda ujye kuzimuhereza zijyane mu murima. Ataye n'ugiye ikibazo uramwana ziramuye to narayimubwiye kuva kera. Buryo unutse ibirenge uzabaze mama ngo z'abanyero urazibasha utarazinukije izeze. Sibyo ko ari cyacyondo cyagiyemo nyine cyagiye ndi kunyura ari urumva ari ibintu bikaze cyane. Cyo nose kiranuka. Uzaba none so ngo we ngo birahindutse. Iki. Ahubwo igisigaye ndi amafaranga turaza kongera ndi fagitire yuko mushiki wanjye azazana. Nari narasoza nari narasoza. Usibyo ko ari njye umuntu wa mbere wihangana ushyiramo n'imiyaga myinshi ubundi mushiki wawe. Hari undi muntu amwihanganira. Hari undi muntu akihanganira kari agataye kameze nk'umushito wari gutunga inyama. We. Amajoro uraza kumureba mu rugo uburi muraza kwishinga kumushito. Amajoro yose yaraye ari kumwe n'abahungu ibyo byose warabibaza. We ntabwo wari urimo. We ntabwo wari urimo. Byose nakavuga kaje kureba wowe kutabihakanaga igihe wasaga mu rugo. Kutabihakanaga. Ajya mu kabari n'ibindi. Utangiye kuzana ibibazo wowe hano. Kundi ibiryo byagaze. Bibike. Bigushuririze cyangwa mbireke mukoje. Ariko wa mwana we. Ibiryo bimaze iminsi itatu uhera hehe uvuga yuko ari ibintu umuntu wa mbere uri kubona ibiryo bya bindi uheruka cyagenda iminsi ingahe bya biryo ibyo byose iyo utegereje kujya imbere ibyo aho kiri imbere ariko ni gute umuhungu umeze nkawe w'ingurube ubundi uzo gushaka mushiki wanjye ngo weke reka ndakubaza weke ibyo byagaze inkweto zinuka ngo wasanga ufite n'abandi bakobwa utereta none ukaza ubeshyabeshya ngo niwe ushaka wenyine hari amatwi y'ingurube mfite hari ikintu ubona naba n'ingurube wo gufite injogore zimeze nk'izi ntama n'umuntu nk'uwo ingurube ahubwo impamvu uri kubivuga gutyo nuko nanze mushiki wawe umwanga wa mukurahe inkwano yakunaniye n'umurazi aho namuhinze sawa eh ntacyo nongera kuza gushinga nawe uzaburiwe kirahitse tugushingamo nawe nongera kuza kumureba none aho bigeze ubu na yamishwe ibiri haka nayihore inshishi 30 kwara inshishi 30 uburi se yatetse kuri aho ngo umubiryo ukagira amahoro gana niso kwareba inshishi 30 yewe ku ruhu wambaye ubusegere waramutse tonto akakwemera surije mu rugo utambaye gutya tegeje kugira ibyo byagaza se yuka wanze yurefu cyangwa kandi ni abantu babaswa n'uko mwimere n'uko nguko mwimere ah reko ndure ako ubona wowe mushiki cyangwa kwemera mushiki wawe suni ni nakubiye ko suni bora abandi bakogugira nani bakogugira gafre nemero ni cyose ari kugwa kandi yaje guhamagara. Uri kuvuga busheri va hano mbamuki ari kuvuga busheri wa mugabo arahirya kuri busheri uretse gato si sheri wawe ari we mushiki wanjye ko nta telefone afite nimero guhamagara yanditseho sheri niya hehe mfite umwana w'inkandagira bitabo mfite umwana w'inkandagira bitabo iyo uvuze ngo itonde we una mwana ndamuzi yiga muri primaire ku kigo nigagaho nanjye urukumva
Nivaga nuwa mbere ugambaraga mu kabutura cyane. Ari njye. Ari njye nawe. Udutegekera umukobwa nabyumvisha ukumva umuka mu kanwa. Mutendeke iki? Uburyo byo byagaze. Urutse birenge. None uburavuga ngo tusagombe ishyo. Wende kora we. Hano tuzongera no kugenda. Genda. Hari pembe uri kubona. Tuzongera hano. Hari pembe uri kubona. Kandi gende. Tujye kubona noneho ushinje misumari yawe ibirenge mu rugi wacu. Mite. Uyu mwana ntagere buze kuza kunye. Ibikweto bintu. Ibiryo byagaze. Sheri nyanyanya. Igijya none. Kinyimishije. Uze kuza kunyuzwa n'iki? Ego zato zifite kolera.